Bireba. Nyakubahwa minisita, uvuze ku kintu nendaga kukubaza. Uyu munsi wa none, amatorero wenda mu buryo buri physical atujuje ibyangombwa murayafunze, ariko uyu munsi wa none umuntu ashobora gukora itorero rye riri virtual, akarishyira kuri social media. Ibyo nabyo murashaka kuzajya kuregulatinga social media? Murakoze. Hari icyo bita kuregulatinga social media. Ibyo ntabwo, nta nubwo tubishinzwe. Nari mbajije, muranyumva noneho? Ndakumva rwose, ndakumva neza cyane. Hari ikibazo kiri kugarukwaho n'abantu, baravuga bati ibisabwa insengero nibyo birakwiriye, nk'isuku, kuko ntabwo abantu benshi bahurira ahantu nta suku ihari bashira. Baba bati ariko se ku tugari two tutagira n'imisarani, n'iyo bafite ikaba ari imwe wenda yo hanze idakingwa yuzuye umwanda, ibigo nderabuzima, inyubako z'imirenge, ku bigo bimwe na bimwe bya polisi, ahantu.